Aha, nije na Clema nyirango muri mo kwitegura umukino muri giye gukina na Elmerek yo muri South Sudan umukino wa kabiri muri CECAFA Kagame Cup. Nyuma y'umukino wa mbere urabona wa kabiri mu witeguye mute paraporo yo wa mbere. Mbere na mbere nabanza gushimira abakinnyi ku mukino twitaye kuri uburyo bitwaye kuri match ya mbere. Kubera ko no mukino twa dukeneye match ya mbere ari giye kwereka ishusho y'uburyo mushobora kwitwara muri nuza mwiryoshanwa mu muri bikina. So icyo navuga kuri match ya Elmerek tuzakina nukongera gusaba abagenzi banjye gushyiramo imbaraga ku buryo twakongera tukabonera amanota atatu kuko twaba turi safe twamaze kubonera amanota atatu. Clema, uretse umukino ku munsi w'ejo wa Elmerek hari tombora imikino ya Champions League, sinzi niba abakinnyi mwabimenye ko ikipe ya Paris Saint-Germain n'ikipe ya Azam no mu nzira akaba arimo ikipe ya Pyramide, ni tombora ku bwanyu niba mwabimenye mwakiriye gute? Urebye cyane cyane ubu turacyari focused kuri iri rushanwa kubera ko icyo navuga riri kudutegura kuri iyo mikino tuzakina. Ikintu cya mbere tubanza gukora ni ukubanza gushyiramo imbaraga mu iri rushanwa kubera ko ubonye ko hari n'abakinnyi benshi bagiye bazamo, so iyo ugiye gukina nk'iriya mikino hagati yanyu mutamenyeranye biba ari ikibazo, ariko ino mikino dushobora kuyiprofita ku buryo twazajya gukina iriya mikino abakinnyi bashya baze tumaze kumenyerana. So cyane cyane focus tukabanza kwishyira no kugira ngo tuzajye kugira kuri iriya mikino twamaze kwitegura. Clema, ejo bundi twabonye ikipe ya PFC isinyisha umukinnyi Aliou Souané myugariro ukina mu mwanya nawe ukinamo ndetse na mugenzi wa Yunus, bivuze iki ku ikipe, bivuze iki ku iterambere ry'ikipe? Wowe ku giti cyawe byakira ute nka konkurensi cyangwa se mu guhanganira imyanya niba ari ko mu bitekereza? Njye kw'ibyo ntabwo mvuga byinshi, gusa icyo navuga abayobozi bari kugura abakinyenda kugira ngo bongeremo imbaraga. So rero ndankibonye bazaye n'umuntu ku mwanya wawe, nawe ubona ko ugomba gukomeza gushyiramo imbaraga kubera ko twese tuba turi gushaka umwanya mu kibuga. Ntabwo nabitindaho, icyo wenda bakoze ni uko bagiye kongera kompetisiyo hagati yacu kugira ngo babone abakina. Uko biri kose Clema, kagangaruka kuri icyo kibazo cya Champions League, iyo mikino muzayikina wenda abakunzi ba PFC bari mu Rwanda mwabizeza ko amakipe yabo azamu ya Pyramide n'amakipe akinika ku buryo APR wenda yanabasezerera. Matches za Champions League ntabwo ari matches ziba zoroshye ku buryo ugenda waregeje, ni matches ziba zikomeye nk'uko tuba dushaka iyo ntsinzi nabo niko baba bayishaka. Icyo navuga ni ikipe zose zikinikana abakinnyi 11 kuri 11 amaguru 2 kuri 2. So rero igomba gukinika nk'uko natwe dushobora kuba twakinika, nicyo navuga. Ikindi tukazashyiramo imbaraga tugatanga byose dufite kugira ngo tube twabona resulta nziza. Ako kanayike mu mutwe se nkunda kubona ugakinisha ubwo ni hanze y'ikibuga, nagafata umusazi cyangwa ni marike wemera? Oya, nagafata umusazi. Murakoze cyane. Murakoze. So our preparation going as usual day before the game. Imyiteguro yacu ni nk'isanzwe dukora iyo bucya dukina umukino, gusa kuri ubu hashize amasaha 48 yonyine dukinye umukino ni ibihe bigoye ku bakinnyi kuko kuri ubu ngubu barananiwe kurushaho. Ariko iyi myitozo ntabwo n'ubundi twayikomeje, aho nizera ko ejo bazaba biteguye bagatanga byose ku mukino, gusa birumvikana ko hari byinshi twabahaye bazakoresha kuri wo aho banabikoze neza. Ntabwo turi gutekereza cyane kuba duhanganye, ahubwo ibyo turi gukora ubu ngubu ni uko tuzitwara icyo byose bizaterwa natwe. I don't think too much about opponent team, just what we have to do and perform tomorrow. It's all the time depend about, everything depend about us. Umutoza, hari amakuru ufite ku ikipe muzakinesha? Yes, we saw them before 2 days, before our match when we entered to the Azam Stadium. We saw second half and it's physical. Yego, twarababonye bakina mbere yuko dukina umukino wacu kuri Azam Stadium. Twarebye igice cya kabiri cyabo, ni ikipe ikinisha ingufu kandi barebare. Urebye ba myugariro wayo batatu, hari abareshya na metero imwe na santimetero 90 hamwe na ba rutahizamu babiri. Nuko ni ikipe ikoresha imbaraga, ariko nyine tugomba gukina umukino wacu hanyuma tukagerageza kugera ku ntego zacu, bivuze ko ejo tugomba gukinisha ubwenge hanyuma tukazareba uko bigenda. So as you were preparing of course for the game tomorrow, ubwo mwiteguraga umukino w'ejo ahana bagatumbura Champions League, yagaragaje ko muzakina na Azam ya hano. Tumbura wayakiriye gute? The same country you're in, what is your reaction about this draw? I find out when we were in the car the draw already happened. Urabizi nabibonye ubwo narindi mu modoka nza mu myitozo.
Tombola yerekanye ko tuzakina na Azamu ya hano muri Tanzania. Birumvikana tugomba kubaha amakipe ya hano kuko ngewe nakinye na Yanga na Simba hambere. Aho Azamu ari ku rwego rwayo amakipe yombi. Ni ikipe twubaha ariko haracyari kare kugira ngo dukine nabo. Tuzagira umwanya wo kwitegura no kwivugaho. Intego zacaka kanya ni Sekafa. Niyo turi kuvugaho turi kugereza kugera ku ntego zatuzanye. Ariko nyine Azamu ni ikipe twubaha. Ni ikipe nkuru ariko tuzayitegura kandi tuzagerageza kwikuraho umusaruro mwiza. To be here the next days and achieve why we are here and to speak about Sekafa tournament. But again about Azem, big respect, big team, and but we will try to face them and try to make a good result for us.